Nyiringanzo ni umwanya mwiza wo kuvuga amateka y'imbitse y'abahanzi bo hambere. Dusigasira ibyo basize kugira ngo bitazimira. Yemwe mwe mubitse ubwenge nimuhaguruke mumurike inzira iboneye. Abahanzi bo hambere nibubahwe bahabwa agaciro. Sinzongera kubona iby'ejo kuko ntabwo bizagaruka. Nangirira uyu mudihwi yo ni murare amarere yewe ruzibandu. Nk'uko nabibabwiye nabasezeranije ko uyu munsi turaganira n'umugabo wakuriye mu rukereza, akaba ari umugabo ukomeye cyane mu buhanzi gakondo, mu muhanzi n'umuhanzi, kandi akaba umunyamuziki w'u Rwanda ukomeye cyane, ariko ntabwo aba mu Rwanda, ari mu mahanga. Ku murongo wa telefoni ndi kumwe nawe kandi nizera ko arimo kunyumva mu gihugu cya kure cyane. Alo, hello, muraho muraho manyenga Tresoro, muraho muraho neza bene nganjwe. Twishimiye rwose kukwakira rwose muri studio za Kate Radio. Murakoze cyane, nange nishimiye kubana namwe kuri uno munsi. Manyenga, uri mu kihe gihugu kugira ngo abantu bumve ko ijwi riri gutinda kubera impamvu yumvikana? Ubu ndi mu gihugu cya Australia. Australia ni ku mpera y'isi, ndakeka ari yepfo. Niko bimeze. Hariya ntitwahita ko ari mu bu ni mu burasirazuba bw'isi ariko bwepfo. Noneho tunezerejwe no kuba tugiye kukwakira rero muri sezo za Kate Radio kandi mu gihugu cya kure. Manyenga, murakoze cyane. Mbere yuko twinjira muri iki kiganiro, twabanje indirimbo za gakondo z'urukerereza, umuremure w'umuyange, za Benimana, kuko tugiye kwakira umuntu wo mu rukerereza. Ndagira ngo wibwire abantu rero bateze amatwi Kate Radio. Murakoze cyane. Nk'uko umaze kubivuga, nitwa Tresor Jerry, ariko nkafite akazina k'ubutore, ariko ako turi gukoresha Manyenga. Manyenga akazina k'ubutore, akazina nzwiho n'abantu benshi. Ubwo ukavuze abantu benshi, umuntu wese wabaye mu rukerereza, umuntu uzi urukerereza, umuntu wari inshuti y'urukerereza, ahita anyumva, agahita amenya. Ako niko kazina banzi bo nkaba nari gusura mu rukerereza. Kuko ninjye nari muto, nari umwana muto cyane, twarimo turi abana batatu, babiri b'abahungu, umwe yari njyewe, undi ari witwa Nyabyenda. Hakaba n'uwo ari umukobwa umwe bitaga Nyiraminani. Ubwo rero uvuze iryo zina byumvikana. Iryo ryavuye kuki? Iryo zina nyiri umuto narakubaganaga. Narakubaganaga, nkakunda kurira, nkakunda gupanda amamodoka, nkakunda gupanda amagare. Umuntu aparitse igare nkaba naryeguye, naryuriye. Noneho kandi naba ngeze mu butore, turi mu itorero, ubwo nahamirizaga nk'umuntu wibereye mu munyenga, nk'umuntu uri kurya umunyenga. Bikavaho iyo Manyenga? Bikavaho iyo Manyenga. Ubwo ushatse kutubwira ko Manyenga biva kuko gupanda amamodoka ari aho, ibyo byose by'iminyenga? No gushabuka no kuba narakana gakerebutse cyane. Manyenga, turakwishimiye cyane. Ubwo se Tresoro, izina ry'umuryango ubwo ni irihe niba atari Manyenga? Izina ry'umuryango ni Tresoro. Oya, izina so yakwise na nyoko ni Tresoro? Naryo bararinyise, ariko nkagira n'akandi rero ntakubwiye kitwa uri mu benshi. Uri mu benshi?
Aha. Tunejejwe rero no kukwakira aho muri Australia. Ubu bigeze sanga hemanyenga. Bo muri Australia butugeze saa 11 n'iminota 11 za mu gitondo ku munsi wo kwa gatatu. Hari umutwe turi ku wa kabiri. Mwe muri mu gitondo ku wa gatatu mu ngo buri mu rukerera. Yo mu rukerera rwose twabyutse abantu bari kubyuka bakubana bajya mu kazi. Ubu rero abantu turi kumva barimo kutwumva nako bari kwibaza bati manyenga ni umuntu ungana gute wabaye mu rukereza ryari ubwo turagira ngo tumenye noneho utwibwire nka manyenga Trésor Jerry. Mbo sindi uwo guta umutsima kandi nabwo sindi umukambwe cyane. Yego ariko mu bitekerezo nshesha akanguhe. Ndumva nabangarukiyeho. Noneho niba utatubwiye reka dutangire twinjire mu rukerereza noneho twumve ubuzima bwawe bw'ubuhanzi kugira ngo dukoreshe igihe neza tuzi ko mwama ufite akazi kenshi. Nta kibazo rwose. Ubwo rero tugiye gutangira utubwire ubuzima bwawe noneho mu rukerereza dutangire winje mu rukereza ryari byari ryari bigenze gute? Ubundi jyewe jyewe mbere kugira ngo ntangire ibintu by'intore ibintu byo kubyina guhamiriza ibintu byerekeranye n'umuco nyarwanda. Yego. Narundibuka nari umwana muto cyane imyaka nk'itanu itandatu gutyo itandatu. Ubu ikintu kiradufasha kuko watubwiye ko uri muri Australia abantu bashobora kwibaza bati uwo muntu niho yavukiye muri Australia biraza gutuma tumenyaho impamvu ageze muri Australia ariyo mpamvu dushaka nuko wanatubwira ngo iwacu kavukire nahangaha mu kutwibwira nahangaha mvuka ahangaha gutya mbese nakuriyaha. Okay, murakoze cyane. Ngiye mvuka Inyanza. Inyanza. Inyanza niho mvuka niwacu aho bita mu Rukari. Ari ni naho nakuriye noneho nkurira noneho mu Rukari mwe mu Rukari kwa Rukari ku mwami ibwami urumva ko ndi umwana w'ibwami ndi igikoma ngoma. Ehe, uyu ntabwo twabihakana. Nkurira aho ngaho. Mgomaze kukura ntangiye kuba ingimbi nyine. Nuko nibwo ibibazo byaje kuba iwacu murabizi ibibazo byagwirira igihugu cyacu. Nuko ariko nguma aho ngaho nyine ubwo naje kuhava mu mwaka w'ibihumbi bibiri. Bibiri nibwo avuye inaha mu Rwanda. Muri bibiri. Ndagira ngo dutangirire noneho mu bwana twinjire mu rukerereza dukomeze noneho wenda kugira ngo bize koroha. Mu bwana bwanjye rero nari umwana ushabutse narikubwiye ukerebutse kandi ugira amatungo cyane nakundaga gushinga cyane. Mbo ubwo rero noneho iwacu ingoma zikajya zivuga nkajya numva ingoma ziri kuvuga icyo gihe zavugiraga ahantu bita icyo gihe bahitaga kuri Marishe Kome. Mbo noneho kuri Marishe Kome rero haje guhinduka Foruje bahita kuri Foruje gutya. Izi n'ubu niba ariko hakisa ariko icyo gihe niko hitwaga. Ari aho bita Kavumu. Nuko ingoma zikajya zivuga kumbi ni iz'urukerereza mu gitondo zikarangira nimugoroba zikavuga navuga nti aho hantu nanjye ngomba kuzajyaho kureba. Ubwo no kwa sogokuru sizi ukuntu baje guhingisha bamaze guhingisha imwe bitaga guhingisha mu Rwanda ngo abantu basheshe kagoye murabizi. Amaze guhingisha abantu baricara baranywa igihe cyo kunywa kiragira cyo kunywa ikigage baranywa amaze kunywa iyo bamara kunywa rero barabyinaga. Bashyira amakabyino kitwa amahoro meza ngiye kumva barakabyina bakabyina amahoro meza ni kavuga nka gute niba ukibuka. Nakabyina kavuga amahoro meza amahoro we aye amahoro we amahoro aho yaraganira
aye amahoro we nkuba ya nkombe yarashe ubwato aye amahoro we yarashe ubwato buravumera aye amahoro we kukibuka kuririmba uheruka mu Rwanda harya muri bibiri muri bibiri ukabukibuka ikinyarwanda ikintu burya wakuriyemo ikintu cyawe none byongi unagikunda ntago kipfa kukuvamo ubwo rero bayiteye mbona ababyeyi rwose bayijyamo barahishaya ya barayibyina nange numva ndizihiwe nange njamo ndi kubyira n'abantu b'ababyeyi rwose b'abakecuru bategarugore bamwe babyina bashayaya adakurikirenge hasi ubwo hari nko muwehe mwaka icyo gihe hari nko muri mirongo muri za 87 gutyo yeye na 87 abo umwana nyiri mu myaka 67 ehe bitangiye kumva utumenye umwaka wavutsemo ahubwo uruwejo kabisa ndo waravuga ati umwana rero ati umwana umwana yabishobora nuko abarangira ati rero ugomba kuzagira gute ati umusaza wari urimo sogo kwavuga ati rwose pe uyu mwana nzamujyana hariya kuri marishe komi ndabona yavamo intore nuko byatangiye ubwo noneho hakaba bukeye hakaba hari umugabo umusore w'iwacu bitaga Sebukayire yabaga muri bare kominari ariyo bitaga icyo gihe yitwaga bare kominari ya Nyabisindu bitaga ingabo nziza za Nyabisindu Inyabisindu ni Inyanza n'ubundi buriya ni Inyanza yeee ni ukuva Inyanza ahantu yego ahantu iri hahoze ari muri komine Nyabisindu nuko ubwo baramubaza ati rero uyu mwana ashaka kuzajya barambwira bati uzamubaze ajyayo buriya azakubwira azaguha amakuru ahagije nuko ubwo rero mubajije arambwira ati uzitegure ku wa kabiri nzakujyana witozaga ku wa kabiri no ku cyumweru icyo gihe ubwo naragi yaranjyanye aho kugira ngo mpite njya mu rukerereza yahise anjyana muri bare kominari kuko we niho yabaga yego ubwo mpageze mpita masanga narabanje ndahagera ubwa mbere umunsi wa kabiri mpasanga umusaza mwiza cyane watozaga bare kominari ya Nyabisindu yego yuko witwaga nde ubwo yaje kubaza umu yitwaga Kamuhande Elias uzamwumva nawe yabaga no mu rukerezo ni we utera indirimbo yitwa Rugambarara Rugambarara kandi amashongo ruwanyira imigabo ye aye aye ayiwe bambe we iyo ndirimbo niwe wayiteraga ntayo mfite mpise yibura ngo mwumve yitwa Rugambarara amashyo Rugambarara uwo musaza wa musanzwe ababajije uwo musu ati akakana n'akaho ndamubwira ati dore uyu muhungu ni umuhungu wa kanaka avuga data undi ati yabo ati akakabwa nato ati nakanje nuko ubwo wari wagatangiye ishuri nari ngejeje igihe cyo gutangira ariko nari ntaratangira nuko ubwo ahubwo ati akakabwa nakanje ntikosha ni uruwande abaramubwiye ndamubwiye ubwo yahita afata yahita afata ahita azamukana turagenda tujya ahantu ubwo icyo gihe bitorezaga ahantu aho komine ya mbere yahoze ahantu bita ku Rwesero hari ikigo cy'amashuri yego hari n'ikigo cy'abasuguti abasuguti icyo gihe bari bakomeye icyo gihe ahantu ku Rwesero umuntu ajya imushirarungu ni hagati ya Mwima na Mushirarungu yego nuko abanjyanye ahantu hari akabari
haba bacuza urwagwa na byeri ari nakabatsimo akaresora bagiye kagenda ngurira yo mutsima uko tatumaze ku umutsima ubugari yego nuko ndangije ndataha haramuga atakabwira nakanje ataka nagahungu kanje naho kumbi nasanze abindimwe na muzeru wanje ariko nje sinari imunzi ntiwari uzi se wanyu ntabwo nari nzi data wacu ubwo natashye ngira iwacu nabonye umugabo witwa gutya na gutya harambwira ngo aka gahungu nakanje none vitri meze biti barambwira ati rero ubonye se wanyu nuko njye ntabwo nari imunzi ubwo ndabumenye gutyo ubwo ntangira muri bare kominari kandi ubwo ntangira muri bare kominari ya Nyabisindi ukoramo iki muri bare kandi utaruzi kuririmba no kubyina ntacyo nari nzi namba nari nzi nyine bya bindi byo kwiyeranja nyine urabona nk'abanyarwanda kubyina ari umuco wacu indirimbo niyo yajya muri yo ntacyo wabuzi watega n'amaboko abatabizi akagira ngo urabizi ariko aho ngaho kuko bari mu baprofesiyoneri ntacyo nari nzi pe ngereranyije n'uko bari bameze ntangira gukoma amashyi abandi bagahamiriza bakabyina nge nkajya aho bita muri kurisi rero ni muri ka kagurupe k'abantu bakoma amashyi banatera imbyino ubwo mbariho ntangirira ubwo mu gihe gitoya noneho ntangira kujya nje inyuma y'abandi mu guhamiriza bahamiriza nkajya inyuma y'abandi ariko nkabikunda cyane yego ahandi natangiye kujya mbirota nakunze iryo ngoma bavuza nari iryo akondera ndabikunda cyane binyinjira mu maraso kukwinjira mu maraso ni ukuvuga ukabyiyumvamo ukanabirota n'ubwo ashaka kubimenya nabirota naratashye none ahubwo nuko mushiki wanjye hari umunsi uzaguha mushiki wanjye mukavugana icyo gihe nari umwana urumva umwana uba ukirana na mushiki we ukiri umwana yego nuko naratahaga nataha twaba turyamye nijoro nkaraba ndi kumuribata ndi gusohoka ingoma kwa kundi nabonye basohoka ingoma n'ikondera biri kuvuga bagasohoka intore zigasohoka nanjye nkaraba ndi kumubyinagira hejuru ndi gukurota mu nzozi ndabikunda none igihe kigeze ubwo icyo gihe babavuye aho ngaho komine yari iri imbere bubatse iyindi nshyashya ahantu nanone ku Rwesero umuntu asa nk'ujya i Nyanza ahantu hafi y'ahantu hari ikigo cya jandarumori yego babahubatse naho ahantu kuri nuko ahantu hafi ya kuru supreme na kuru de kote hari ahantu bibiri nuko aho hantu rero niho komine bayimuriye yari nshyashya ubwo tuhageze naho hari ikigo hari inzu bita gaserekere hagati y'inzu ya komine na serekere hariho twubaka urupangu tuzajya twitorezamo aho rero niho nakoreye agashya wakoze iki rero unyarukije kugira ngo tudacikwa rwose mbo ikintu nakoze nageze aho ngaho noneho mpita mbyiga vuba vuba ndakopera cyane ntangira noneho kubimenya ukumenya iki kuririmba kubyina no guhamiriza abantu bashobora gukeka ko kubyina nta buhanga burimo kuko umuntu abona atera intambwe akavuna ijosi oya harimo ubuhanga harimo ubuhanga bukomeye cyane ntabwo ari ibintu bipfa kuza gutya gusa ubuhe rero mbo ubuhanga burimo ikintu cya mbere ugomba kubanza kumenya kugenda nk'intore kugenda nk'intore hari uburyo bagenda binjira mu mbyino kugira ngo ujye gutangira imbyino muvuye wenda se aho mwambarira mukinjira ntabwo ari umuntu yinjira agenda nk'umushumba ugiye kuragira inka hari uburyo bagenda gitore iyo ngendo rero njye natangiriyeho yitwa inkarati iyo bagenda bakaraga kiriri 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 iyo bita inkarati gukaraga inkarati mu mvugo inkarati mu mvugo y'igitore ubwo niga gukaraga niga inkarati maze kuyimenya ntangira kubyina imbyino yitwaga inkindi ubwo nimeze gute
Nimjino ivuga ngo inyindi tatse yambarwa nuwatowe yewe inyindi we ye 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 ha inyindi we bayuvise ariko kuzi kuririmba nubundi waririmbye ko turi kukumva neza abanyarwanda bose bari kukumva nubwo mu gihugu cyakora kwambara inyindi dukamaza abahandi yewe inyindi we ye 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 inyindi we iyo ndirimbo rero twayibyinaga mu mukino twari turi gukina umukino bitaga ndori na katabiroro ye kubwo ni Ruganzu Ndori nine umukino ya ndori na katabiroro ye ubwo ni Ruganzu Ndori mwavugaga nyine yee Ruganzu Ndori yes nyamuberwa n'inyindi n'indori wandahiro yewe inyindi we ye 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 inyindi we iyo twamba inyindi mundu zirasagamba yewe inyindi we ye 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 inyindi we nuko iyo ngiro niyo nahereyo uko mbariyo ntangira kubyina mbo ntangira kwiga umukino bita uwo ndori na katabirora eso uwabaga ari umukino uteye gute katabirora mbo ni umukino w'amateka amateka ya ndori ndori wa ndahiro na muvunyi wa karema karemajwe n'ibyuma nyamutuma zijya mu itoro wakubise go guruguma ruhenze gure buguzi na mwita akabarusha akabamo noneho na muvunyi akabamo na katabirora ka kabiri ka karigota gase kubwinyo bubajije ayo ni amateka twakinaga yabayeho mwabaga mu kintu kinamico mwabaga mugira mute kwari kinaga mu mukino urabona nimba ari ndori umwamaje tugakina uburyo umwama baho tugakina uburyo umwami yahize n'uwo bita umwami yahize urabizi nkamwe mwizi ni veritate urabizi uburyo mwarabyize uburyo umwami yahize na muvunyi wa karema batangurana umushi w'imwito yego batangurana umushi w'imwito umwe uribuka ko muvunyi wa karema yabwiye ndori ati rwose Ruganzu Ndori yewe ati uri umugabo ariko ubugabo buterwa n'abandi yego amukuzuguye cyane kubera ko yari umurashi cyane yakomoka no mu muryango w'abarashi umuryango w'intwari aho bita kwa muvunyi wa karema karemajwe n'ibyuma yego rwose hari abantu bakomeye cyane bibihangange ku rugamba yirata rero ahinda n'umwana umwami aravuga ati umwana kansuzugura koko ntasoni undaterega burya undusha ubwami ariko ntundusha ubutwari tundusha kurasa ndetse no kubonesha ubwo rero ndigiyemo twatinda tuzarigirira ikiganiro cyabyo buri ubutaha yego ku mukino turawukina ni umukino twakinaga abantu bo muri neverite bagafata amakayi n'amakaramu bakandika kuko yabaga ari isomo rikomeye cyane nuko ubwo ntangira kuri iyo mbyino ntangira gukina nk'uwo mukino noneho ntangira guhamiriza mu minsi mike cyane nibwo baje gutoranya abantu bagomba kujya mu rukerereza ubwo nari maze mu nk'umwaka rwose pe wabifatanyaga no kwiga ubwo mbo kwiga icyo gihe sinigaga nk'uko nabikubwiye tujye tubwizanya ukuri iwacu rwakingaga barindwi ubwo abandi urukinga batanu ariko iwacu rwakingaga barindwi cyangwa umunani ngira ngo bwicyo bashatse kuvuga wabyumvise ubwo ibyo kwiga ntabwo uwigaga reka da kwiga rwose nta bushobozi twari dufite bwo kubandira ishuri twari abakire bamwe bo mu rwego bamwe barenze ariko bo mu rwego rwo hejuru hari Nyanza ku buryo no kurya byabaga ari ikibazo twaryaga ari uko umuntu avuye guca inshuro yego ntabeshye ntirariye twari abakire bamwe buhaza cyamara data harya watubwiye ko dusubiye inyuma gatoya nubwo turakomeza aho ngaho tukinjira mu rukerereza ntabwo turibagirwa twe tugeze manyenga ni mwene ndi harya mwene mukomeza Andrea aracyariho Andrea mukomeza yarashaje umukecuru aracyahari
nawe nawe kiba oh eh ariko ufite abavandimwe eh barahari barahari reka twinjire noneho baje kugira gute mu rukerereza urukerereza ruje gushaka ababyinyi kuki urukerereza rwaje muri komine yanyu cyangwa byari ngombwa ko rujya mu makomine yose bo bajyaga mu makomine yose agize igihugu bagenda bashakamwo abakinnyi babahanga komine zose perefegitura bagifite komine ziri muri za 10 na bajyagamo gushaka ababyinnyi muri buri komine buri komine bajyagamo baje mu yanyu noneho niho tugeze ye babaje mu yacu baje mu yacu nuko ubwo umusaza abaratubwiye rero ati bagiye kuza gutoranya gukora selection guselection abantu bagomba kujya mu rukerereza iso wanyu muri bare national ubwo senari rero yari ikomeye cyane icyo gihe yabaga ari igitangaza ahubwo kumva ngo bare national yari ikomeye cyane ubwo turitegura ati rero ubu ngubu muri bubyine doko ntago ari bya bindi byo kuvuga wenda se ngo umuntu yakuvuganira ngo ujyemo oya mwajyaga hariya mukabyina diregiteri akaba ari yicaye hariya yazanye na delegasiyo ye bakicara hariya none umwe bwo mu gakina ubwo abo bakitoranyiriza akavuga ati uriya doko ubwo twarahamirije icyo gihe guhamiriza bisanzwe turahamiriza turahamiriza ariko noneho bakaba rwose pe barashaka abantu ubwo turahamiriza noneho jyewe nari nkiri umwana ufite imyaka ingahe ubwo ngubu nari mu myaka icyo gihe afite 8 yego nahamiriza cyane nkaseka cyane narasekaga neza uretse ubu ubundi uraziga ndi umwana muto narasekaga rwose ugasanga meze neza utwinyo twera tw'umweru utwiso tw'umweru ugasanga ndishimye ibyo nkora nubwo naba ntabizi ukabona mbizi wasega guze ibyo ukora cyangwa byari amaco yo kugira ngo baguhitemo nari maze kubimenya kubera ko twari twitoje mu gihe twari tumaze kumenya ko bazaza guselegisiyona twaritozaga cyane tudakuraho cyane ariko nuko mu guselegisiyona turahamiriza turangije nsanga baduhisemo turi abantu batatu wumva warakoze ibikomeye cyane kubarusha ijana wumva ari nk'iki wakoze gikomeye kubarusha kugira ngo urukereza rugutoranye manyenga mbo ikintu nakoze naritanze nagaragaje ubuhanga nagaragaje ubuhanga ku buryo n'abantu bari aho byabatangaje birabatungura bati umuntu utamazemo n'umwaka mo hano akaba abaye selegisiyone yo kujya muri bare nasiyonali yego urukerereza ntabwo byumvikana na muze wanjye nawe byaramutunguye kuko nawe ntabwo yari abyiteze yego uwo data wanjye ntabwo yari abyiteze kuko nari wa muntu wabaga inyuma y'abandi mpamiriza inyuma y'abandi ariko uwo munsi nakoze ibishoboka byose nuko nakubwiye ko njye nitozaga mu nzozi nararaga nitoza mu nzozi ugendeye ko nambona barancaguye rero baduhitamo turi batatu njyewe n'umuhungu bitaga Alphonse n'umu yari umukobwa n'umukobwa bitaga Uwimana gato wakomokaga ahantu bita ku Mugonzi Nyanza baduhitamo turi batatu batubwira ati rero mugomba kujya mu rukerereza muri bare nasiyonali ubwo rero igihe cyarageze tujyayo tujye nko duhura n'abandi baturutse hirya no hino abaturutse Kigoma duhura n'abaturutse hehe abaturutse muri ku Gikongoro abaturutse za igihugu cyose za Ruhengeri za Gisenyi hehe na hehe ubwo dutangira kwitoza rero noneho mu Rukari
ubwo niho rero nagiye sangayo ba Fromina sangayo ba Bwana Kweli abitwa ba maso kubona ba Gasimba urya mwavuganye sangamo abitwa ba Misigaro bose mbega horerayo no na Nyabyenda Donati baturukaga ikigoma ubwo ni muhe mwaka tugeze muhe mwaka tugeze muri ujumbe kimwe na cyane 88 noko ubwo tujyamo turitoza nabwo turongera turitoza noneho nabwo barongera noneho turitoza noneho bimwe birenze ubwo nagezeyo noneho urumva nagezeyo mpamiriza gusa wenda nabyina n'imbyino nk'ebyiri ariko ngezeyo nitoza noneho indi mihamirizo myinshi irenze kwiga noneho twiga n'ibindi bintu kuvuza ingoma niga kuvuza ingoma sinarize kuvuza ingoma niga kuvuza ikondera sinarize kuvuza ikondera niga kuvuza isengo sinarize kuvuza isengo ibyo bintu ndimo kuvuga isengo ni iki ingoma zo turazizi mbo isengo ni akantu bavuza babaza mu giti kakaba ari gatoya bakabaza mu giti cyangwa mu ihembe urabona irya songa y'ihembe ihembe ry'inka yego karya ko ku mutwe gasongosoye karya baragapfumura yego bona bakagapfumura baka nabo bagashyiramo umwengero n'umuntu akajya ahuhamo kakavuga nk'ifirimbi ariko nk'ifirimbi ntabwo ari ifirimbi baba barimo kuvuza buryo intore zirimo guhamiriza oya ako kandiro barakabyina baratuvuza ari twishyura no bakatubyina ari uburyo batubyina cyane cyane nk'abantu baruguriyo za baruguriyo za hariya za mu majyaruguru bakunda kutuvuza cyane niho twakomokaga cyane cyane niga kuvuza ikondera ingoma zo habaho uburyo bwo kuzivuza wenda bisaba ngo umuntu arize zifite umurisho wabwira abantu wenda nko ku ngoma uburyo zishobora gutandukana mba ingoma burya ingoma muzibona ingoma burya zigiye zifite amazina hari ingoma bita ishako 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 ni kakagoma gatoya kajya imbere y'izindi kamwe gatoya kavuga ijwi rirenga cyane riri hejuru nuko agakurikiraho rero noneho mukwivuza ndavuga mukwivuza ntabwo kari gatoya wakavuza nk'uko uvuza inini oya bikavuga kimwe kajya niko gaha niko izindi zigenderaho nka gute rero niko gatanga imbo gatanga umurisho mugiye kuvuza uko umeze kuko uburya habaho imirisho itandukanye kandi ikagira n'amazina nimba mugiye kuvuza wenda se hari nk'iyo tuvuga ngo reka mvuge hari nk'iyo tuvuga mbo iyo bita nyiramisabike niba ugiye kuvuza nyiramisabike kakagome niko kabanza iyo kabanje uhita wumva uwo mugiye kuvuza uwo ariwo cyangwa se nimba mugiye kuvuza inyanja inyanja nimba mugiye kuvuza umurisho witwa inyanja karya kagoma gato niko kabanza kakabereka ubwo se kavuga nyiramisabike gute kavuga nyiramisabike gute ku buryo umuntu mwebwe mwumva ko harimo nyiramisabike karavuga ngo noneho abandi bamwe bafite ingoma ni nizo bita ibihumurizo bagahita bajya ngo ahubwo ibyo ndabyumvise noneho noneho hakazamo none indi izo ni ingoma zitwa ibihumurizo nizo zivuza ngo ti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 t
kabindi mu kabindi akawundi muri cyo twa karame mada ngaona uvuze twumve muri cyo twa karame mada uraga ngo ti karame mada akabari n'ingo za ipinyahura ikavanga iyo niyo bitinyahura ibamo hagati nayo bifite ijwi rirenga ariko atari nka yayindi bakamwe gatoya kitwishakwe ikaba yitwa inyahura ubundi none ingoma zigira inyahura ebyiri n'ishakwe izo nizo zikuri izindi
izindi zose zisigaye ni izo bita ibihumurizo zikiriza zimwe zatera izindi zikikiriza ubwo akaza kuba umurisho bita noneho ikimanuka ikimanuka ni wawundi uvuze ingoma nimba ari 12 ukazivuza urumwe uya bikavuga nka gute kugira ngo kandi karavuza mbo muravuza mwese mwarangiza mugahita murekera mu gahagarara mukigira inyuma noneho imbere hakajyaho umuntu umwe na wa wundi uvuza kuri ka kandi gatoya kitwa ishakwe ye umwe ishaka akajya ariko ari kuvuza noneho wowe ukaza ugahita ujya uburi kwirukanka hirya no hino zose uri kugenda uzikora uzivuza kandi ukazivuza mu njyana ku buryo utari busobanye na ka kagoma gatoya kitwa ishakwe kamwe kari kuguterera yusobanyije bihita bipfa barabyumva yusobanyije bihita bipfa bigahita byumvikana nisaba ubuhanga rero nago bene ikimanuka nago kivuzwa n'umuntu ari we wese ikimanuka cy'ingoma gishobora kuvuga no kuko rizo ari ingoma nyinshi ukazivuza zose cyari n'ukazingiraho zose kandi ntusobanye bisaba ubuhanga rero ubwo niga kuvuza ibyo uzi ko bya bintu abantu babona abantu babivuza bakagira ngo ni ibintu biraho gusa umuntu yagenda ugahondagura aya ntagara gupfa kuvuza gusa ngo upfe guhondagura ppi biba bifite uburyo igira uburyo bigenda n'uburyo bivuzwa ariyo mpamvu wumva bifite injyana nziza mu matwi yego nuko ubwo rero niga kuvuza izo ngoma niga kuvuza ibintu byose niga kwivuga menya kwivuga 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 ubuzi ni icyo uvuga nyine ubu ngubu ndi byuma by'impari mpama rugamba zarongoye ndi rudakura ibirenge hasi nk'akazi cy'imigo ko kwicamba ndi nyamusangaho barugere ndi bisemane bya songa ndi nyamusangaho barugere cyane nkarwanira ku rugere imbere ndi byuma by'impara ndi nyamuca mu gakanga b'abakobwa bakagacira icyo bati imico myiza yanyuva guma n'ibindi byinshi cyane yego nakavuza ukuzi nakanavuga kamwe kavuza amacumu karasa magana ndakica mukema nkunzi wa rukinga umagumubitebatmurugamba rumaze kurema nige nyamutera icyondo ko myugari uwo narigeneye narimutera mucumisemucikiramo bamushatse ndamushahura ubwo ibitenga by'amaraso yabyuzuye inzira nihama mwica rwanye maze ruge manduru nkunda kunihora turisimba kumuvumba ndasana nabo hakurya y'uruzi sinkagwabire ndi kumwe nawe kumagumu twikomereze rero tudatinze ubwo twihute mbageze mu rukereza dutangira kwiga umukino bita umuhigo rero dutangira gukina umukino witwa umuhigo dutangira gukina uwitwa kagoro abatazi umuhigo ubundi wo umeze gute umuhigo umeze gute umuhigo ndawukunda cyane mbo umuhigo n'umukino witwaga umuhigo w'u Rwanda rwo hambere yego kera ku bw'abami bajyaga umwami yajyaga agira igihe cyo kujya guhiga mu ishyamba kubera ko guhiga niho havagamo habonekaga intwari intwari niho zagaragariraga kuko umuntu wabaga azi guhiga ni nawe wavagamo umusirikare w'ibwami yego kubera ko utazi uwabaga azi guhiga akamenya kurasa agahamya inyamaswa urumva niyo yajyaga ku rugamba yamenyaga kurasa umwanzi niyo mpamvu rero umuhigo w'u Rwanda rwo hambere bawushyiraga imbere cyane akaba ari ikintu cyubashywe cyane iyo twinjiye no mu mateka wibuke ko hari ahantu umwami yaje kubwira muvunyi wa Karema ati tujye kurushanwa kubonesha turebe tujye dukome inyamaswa ivumbuke noneho tutanguranwe kuyirasa uri buyirasa akayihamya ubwo nyine araba ari intwari ariko yaramushuka agira ngo amushuke amubwira ati ngaho yirase
ayirase ayihamye kuko yari yambwiye ngo batware umwambo umwe nayihamya noneho abura umwambo usigaye we kuko zaba afite umwambi muno cyahita tamika ahita murasa abuto kwa yego yarambaye ubwo muhigura wize yego ubwo muhigura ndawize nanje ngo muhigi ngo muhigi mu bahigi kandi mba nakanyamaswa naraga kwavu ngewe na nyabyenda twabaga kinaga rore y'udukwavu ariko none twangiza tukajya guhiga inyamaswa z'inkazi intare imbogo ariko imbogo yaratwivuganaga cyane twarahiga tukabona tukavumbura imbogo ya yindi imwe yarwarika amavubi ikadusiri bari koko ese ibyo mwabikinaga mu rukerereza mwakoze igitaramo mwabaga muri hehe ndagira ngo noneho ugere ku bitaramo mwakoze mu rukerereza ngo twarabanzaga tukabyitoza jisto ama twamara kubyitoza noneho tukabikina mu gitaramo twakoresheje igitaramo mwakoreshaga igitaramo cy'amafaranga mwagiraga gute cyahabaga habaye iki twaratumirwaga twaratumirwaga mbo tugatumirwa tuvuge nka nimba hari nk'abantu bashaka kwiga ikintu runaka kuko twebwe amateka y'u Rwanda twayakoraga mu mukiro kugira ngo tuyigishe abantu bayumve abaryohere mu matwi banayige banayareba yego tukabikina nk'aho biri kuba ariko ari ibintu twigana byabayeho kwabikoraga bicyo bita scenario tukavuga simbo nimba harabagaho umuhigo kera umwami akajya guhiga abantu bakavumbura inyamaswa bagahiga inyamaswa iyi byagendaga bite bagendaga bate biteguraga bate mbo iyo batabarukaga bavuye guhiga bagarutse ibwami byagendaga bite bakirwaga gute habaga iki noneho tukaba ibyo dushyira mu mukino tukabikora nk'uko byabaga bimeze ukabikora mu mukino no bikagenda bisimburana ngo nk'ubu ngubu nko kujya guhiga umwami yarabanzaga agakora pura akavuga ati gihe shaka kuzajya guhiga cyase shaka kuzohereza ingabo abahigi bakajya kumpigira inyamaswa icyo gihe kugira ngo bamenye ko umuhigo uzagenda neza habanzaga icyo bita kujya kubaza bakuru urumva ubwo si ukuraguza bakagenda yes ni ukuraguza amara kuraguza ubwo inzuzi zikera akakubwira ati mbo umuhigo uzagenda neza kugira ngo amenye niba azapfusha abahigi benshi cyangwa se nimba umuhigo uzagenda neza nimba se bazatabara bagatabaruka amahoro erega n'umwami nawe yashobora kuhagwa kuko hari igihe wagendaga inyamaswa ikaba yamuvumbukana nawe ikamutera ihembe cyangwa se ikamwica noneho dukomeze dukomeze ndagira ngo twinjire mu rukerereza kuko iminota irimo kwihuta kandi wambwiye yuko hari ubigeze sanga hiwanyu kuko ugomba no kujya ku kazi mu kanya tugeze saa 11:50 ego kandi urajya ku kazi mu kanya ntacyo noneho reka tugere mu rukereza kugira ngo unagere kuntu mwagi ibihugu mwagenze rero uko byagendaga kugira ngo noneho bagutoranye bagendeye kuki mu rukereza utubwiye kubyina hariyo wararirimbaga ni nk'izi ndirimbo wagiye utera uki mu rukereza njyewe na mu ngamba mo hagati hari nk'ahantu na haraho naririmbaga mu kuvuga mbo hari akaririmbo narimba wewe ga munyanya wabihanya munyaruka ni nkoni nkumburwa n'isehe baratika ihene rutakisha mimbi yehe gaye aho twabaga turi kwitegura abahigi bari kwitegura kujya guhiga none hari n'akandi nateraga mu kugaruka tuvuye guhiga kugira ngo tumenyeshe abasigaye mu rugo ko abahigi bahiko batahutse ko batabarutse bari kubagarutse kugira ngo bitegure kubakinye ngo ubwo rero nateraga naririmbaga ni icyo bitagahe naririmbaga ni ye kana kasigaye ku nganda ntugire ngo twaratinze inzira yaraziguye ishyamba ryabaye rirerire
ndumuteze imbogo ndayitera nkayinegana itamira nini genduwa nkoti bazaza makombe kuyishamba ubwo abari mu rugo bakabavumvise inkoko y'iwacu yantanze kubika nanjye nyitanga kuzirukana ba myamba icura indongozi ubwo abari mu rugo bakabavumvise noneho bagahita bitegura ubwo bamara kwitegura abahigi bakahita baza bakaba bariso ariko ubundi noneho mu bundi nkivugamo hagati mu kwivuga ibigwi tugaragaza uburyo twagiye guhiga nuko ibintu bigakomeza hari ubwo rero warumba yego hari gatoye mbere kwenda dutanye wari ugiye kuvuga warumba ruti bagenderaga kuki kugira ngo barubanure cyangwa baserigisiyo n'abantu bajya bazasohoka hanze bazagiburaye ukuntu byagendaga urumva twabaga twaratumiwe twabaga turi benshi duturuka imihanda yose noneho tugakora interinoma twakoraga roka twajyaga muri rokare tukamara nk'ukwezi turi mu rukare ariho twirirwa ariho tukararayo mbega akazi kacu ari ukubyina no guhamiriza twitoza gusa dukora imyitozo noneho barangiza ubwo delegasiyo ya mijema cyangwa se diregiteri n'abamufasha noneho bakicara hariya tuganiriza tukabyina bagatoranya rero bagaseregisiyona abantu bagomba kuzasohokera igihugu bagiye hanze ubundi mwabaga muri nka bangahe yo twabaga turi nk'ijana twabaga turi benshi hari video bambwiye kugaragaramo y'urukerereza mu gitaramo nicyo muri kangahe uyu mwaka iyi video 92 aha kuri YouTube yitwa Ballet National Rukerereza Rwanda juye 1992 hano hari habaye iki wenda reka abantu bumve ho gatoya nzamure ko kavurime gatoya kugira ngo abantu bumve iki gitaramo ehe nawe uri muri aba bantu bari guhamiriza ndimo aka kana niwe niko wowe ubwo ngubwo ako kana gato cyane uri kubona mu ninge reka nereka abana numvisha abantu aho bari kuvuga kana gahamiriza gato cyane harimo twana tubiri ariko ndi kubona ari tubiri ako rero kagaragara cyane ni ngewe shaka roze kubyina koko uracyabyibuka gutya hano hari habaye iki muri 92 rero mwari muri aha kanahe aho ngaho twari kwitegura kujya mu Bufaransa no mu Bubiligi twari turi kuko mbere yuko tujya mu Bufaransa mu Bubiligi twari turi gukina twakoze icyo bita turuna twakoze turunwa tuzenguruka u Rwanda rwose aho rero twari turi muri centre critere ikigali niho twari turi gukinira ngo nitegura kujya mu Bufaransa uyu musaza w'imvu ugaragara cyane w'imvu z'umweru cyane ni wende bwana kweri ni bwana kweri arakira umusore gutyo ko nawe ufite imbaraga nyinshi ni bwana kweri uyu ni bwana kweri ku bantu bari kureba kuri YouTube bashobora kureba bakandikamo ngo Ballet National Rukerereza Rwanda juye 1992 bakaba bareba bakavuga bati dore ngo uyu wo turi no kuganira bashobora kumubona ni agasore kikenyeje umwenda wera warahabyinye rwose noneho turacyakomeza kugira ngo tugere ku mpamvu noneho yatumye icyo gihe rero mugeze mu Bufaransa byagenze gute ubwo icyo gihe twaritegwe turangije tujya mu Bufaransa ubwo rero nari ntaragusubiza cya kibazo cyawe wambajije cy'ukuntu batoranyaga ubundi urumva niba turi abantu 70 cyangwa 100 ntabwo abantu bose ariko bagenda yego
batu baravuga ati mbo dukeneye abantu 40 cyangwa se 30 nimba bavuga ati bakeneye abantu 30 cyangwa 30 bikurikiza n'ubwo kugira ngo mbega bazabiteho neza hagomba guselegisiyona guselegisiyona rero nta kindi bagenzagaho mwara barebaga ubuhanga ubuhanga ariko cyane cyane bakareba ku muntu ushobora gukora ibintu birenze bitatu cyangwa se ibintu birenze bibiri ku buryo bashobora kuvuga ati mbo urahamiriza ukabyina ukaba wavuze ikondera ukaba wavuze ingoma ukaba bibaye ngombwa watera n'imbyino ibyo ni bintu bareberagaho cyane ariko iyo wa gukora ikintu kimwe gusa urumva byaraga bigoye ubwo rero njyewe njye nariyeranjaga ku buryo byose nabaga mbizi uzi ku byose byose ubizi nzi byose guhamiriza nzi gusohokera ingoma nzi kuvuza ingoma zisanzwe z'abakaraza nzi kuvuza iyo bita ruharage y'intore kondera nz'amakondera nkaba navuza nkavuza insengo murangi nshuragane iki wese ko habaga hari abandi babivuza ariko nanjye nashobora kuba nabivuza kuko ndabizi ubwo rero ibyo byose akabireba ubwo muragenda rero baraguhisemo mugeze i Burayi turagiye rero tugeze i Burayi tuvuye aho ngahe mu gihugu turagiye nyine ku i Kanombe twinde ari ubwa mbere baturagiye tugezeyo mbona tugeze mu yindi ubwo ni muri 92 n'ubundi tugeze mu yindi si rwose turagenda tugerayo mbo nkuko nakubwira ko twakoze turunwa mbere y'uko tugenda y'u Rwanda hari igitabo banditse cyitwa Isonga bandi bacyanditse minisiteri icyo gihe yari ishinzwe iby'urubyiruko yaracyanditse hari abazungu baje bari kureba ibyiza by'u Rwanda ngo bashyiramo izari rubona bashyiramo aho bita muri gishwati bashyiramo donc ibyiza bigiye bitatse u Rwanda imisozi miremire n'iki ubwo rero aho hantu hose nk'uko twahazengurutse banditse igitabo gikubiyemo amateka yose y'u Rwanda donc n'ahantu ndangaburanga hafite uburanga bw'u Rwanda ubwo rero icyo gitabo bakoze bashyizeho ifoto yanjye inyuma kuri cover cyangwa se ku giposhete cyangwa se ku gifuniko cy'inyuma n'imbere ku icyo gitabo abazungu ifoto yawe ubwo bayifatiye muri icyo gitaramo bayifatiye mu Rwanda aho ngaho nyine twagendaga turi gukora amaturuno kuko bagiye bashyiramo amafoto y'ahantu hose twavuye mu Rukari tujya aho bita hari aho bitaga ku Kibuye muri Ikarongi aho bita muri gishwati nuko twagiye kuhafatira naho video igifuniko cyiza ari wowe uriho amateka y'u Rwanda arije ndiho arije serukira ku gikava inyuma igifuniko ubwo rero tugeze mu Bufaransa ya mafoto ari kuri cya gitabo twashidukagaho tuzakina hose arije mpari nge n'umwana witwa Nyabyenda ubwo rero aho tugeze hose basanga turahari ku mabisi badushyizeho ku matren turiho ahantu ku masare ku nzu ku mazu akorwamo ibintu by'imikino turiho ahantu hose baradukwije igihugu cyose cy'u Bufaransa ndetse n'Ububiligi uri umustari cyane biteye ubwoba ifite n'umuzungu rero umuzungu ari warankunze cyane wari ambasaderi w'u Rwanda n'Ubufaransa bitagara Aritide Jean yankunda cyane afite n'umwana w'inshuti yanjye bitaga Benjamin nkanjya wagira ngo ni uwandoze ba Benjamin yari inshuti yanjye cyane uwo mwana hari n'igihe twiriye gukora igitaramo mu Rukari mbo dukora igitaramo turaramo tucana umuriro w'igishyito mwokereza ibijumba muhe ibijumba bidahiye by'umujugwe uho umuzungu araseka cyane
Nuk, ugrao no, twasanga gatwa abantu bahageze bakadutegereza baranaduhisemo umuntu akavuga ati genza twaro akareba amafoto akavuga ati yungu nzamutwari wanje yungu nzamujyani wanje yungu nzamujyani wanje abazungu se bageze abantu bakatugabagabana bakatujyana mu mafamishi abazungu bagabagabana abanyarwanda ni ukuvuga ngo ubwo se si ugusenya bare y'igihugu kuba mugiyeyo bakabagabana cyangwa kwari kugira ngo bo kwari ukutugabana bakatwakira tukajya iwabo none icyo cyo gukina cyagira bakatugarura bakatugarura ah nangize ngo nuko bajyana yeyuko oya nuko ubwo rero baratugabagabana nuko gusa ngiye umuryango nagiyemo warankunze cyane umuryango nagiyemo warankunze cyane najyanye aho nagiye batujyanye turi babiri ngiyewe n'uwitwa Uwimana Agata yari umukobwa na mutanga w'umugabo nuko aracyahari Agata tugezemo barankunda aracyahari Agata ntekereza ko agihari arahari nyanga nuko rajyana barankunda cyane bari bafite abana babiri b'abakobwa nuko abana baravuga ati yungu dushaka ko tubera musaza wacu nta muhungu bagiraga nuko baranyikundira bakajya banjyana mu mikino bakajya banyiba nijoro ababyeyi baryamye tukajyana muri ibyo bitaga bumu mu Bufaransa ubu iki gihe imvugo y'ikigihe mu Bufaransa muri night club bakajyana muri night club cyangwa se muri za bumu z'abanyeshuri babakoze ibintu by'ibirori n'ibiki hari ibyo kwiga byari byararangiye icyo gihe nta kwa kundi wabitubwiye nuko byahise birangiriraho ibyo kwiga icyo gihe byarangiriye aho mbo gusa nyuma yabwo tugarutse bashatse kujya batwigisha nuko oya komeza kugira ngo ntaguca mu ijambo kwiga icyo gihe ntabwo nigaga icyo gihe ubwo ugumye mu Bufaransa icyo gihe mbo mu Bufaransa ha abantu twa hamwe nabaga bashatse kungumana baravuga ati tushaka kumugira umwana wacu tukamwishyura amashuri akiga azajya azaje gusura ababyeyi ubwo rero kubera ko minisitiri w'imikino twari twajyanye baravuga bati oya ntago yasigara ariko mubanze mubyemeranyweho noneho ubwo tuzabyumvikanaho ubwo babaza diregiteri wacu aravuga ati mbo wese arabyemera ndavuga nti ndabyemera nta kibazo nuko ubwo babajije diregiteri avuga ati nazanye abantu umubare uyu n'uyu igihugu cyampaye ntago nasubirayo abantu batuzuye reka nzamujyane abanze igihugu kimubone yaserukiye nikimara kumubona agenda asezera no kubabyeyi nuko ubwo ababyeyi namara kubasezeraho ko afite umuryango arakwimana baranyimana utaho ubabaye ariko twumvikana ko nzagaruka twumvikanye ko nzagaruka nuko ubwo icyo gihe mbo bantuma ku babyeyi bampa n'ibintu ndazana ngaruka mu gihugu nje gusezera kuri famiye noneho twumvikana igihe nzagarukira mbo noneho ubwo igihe cyanjye cyo gusubirayo ngo mpite ngumayo ubwo n'ubundi itorero ryari rifite misiyo y'ubundi yo kusubirayo noneho bateganya ko tuzagenda noneho tugagenda tugakina tugakora turunwa bagomba kujya mu Bufaransa Ububiligi Ubudage mbo n'Uburusiya noneho njye nkahita ngaruka mu Bufaransa nkasigarayo abandi bagahita bataha ese ibyo bintu rukereza nkabaga byabaga hari ukugira ngo bigende gute kuzenguruka ibyo bihugu byose kwagendaga twerekana umuco w'igihugu duserukira u Rwanda mu mafestivali habagabaye amafestivali nuko bakadutumira kuko buryo umuco w'u Rwanda ni umuco wa mbere ku isi mwiza mu mafestivali yose ubu wa mbere aho twajyaga hose twabaga ba mbere kubera iki mwabaga ba mbere kubera ubuhanga n'ubwiza bw'umuco wacu twabaga dutandukanye n'abandi bose gute no bakabikunda ni gute bavuga ngo wenda ngabanyafrika yepfo no kuntu bakina ikizuru no kuntu bagira gute mukabarusha aho muri za Namibia babashizeho na decoration bo u Rwanda dufite umuco wacu wihariye
urwanda ufite umuco wihariye abanyarwanda umuco wo kubyina tukabyina tugahamiriza ukabona ari ibintu biri organize ibintu bigiye biri ku murongo ariko ibintu by'abandi ni ibintu bakora bimwe bimwe gusa nk'aba South Africa bazuruna batera akaguru hejuru gusa nta kindi kintu ushobora kubona bahinduyeho ariko twende hajyaga mu mukino ukavaho akazundi ukavaho kazundi seni kavaho akazayindi ukabona ari ibintu bitandukanye bimugiye amaso ndetse n'amato ubwo ni bwo buhanga twabaga bw'umwihariko twabaga tufite noneho rero abandi bafite indi mico bajyaga ugasanga nko muri Malaysia ugasanga bafite umuco uhuye n'uwo muri Bangladesh ugasanga imikino yabo ihuye n'iy'abandi bo mu bindi bihugu ariko twebwe nta bantu na bamwe twabaga duhuje umukino noneho ugeze mu Rwanda ndacyashaka kumenya ukuntu wageze aho rero ugeze mu Rwanda uriteguye ushatse ibikapu useze abantu bo nageze mu Rwanda igihe cyo gusubirayo kirageze nsezera ku miryango kuri famiye tubungiye kwibera mu Faransa sinzagaruka vuba nzajya nze kubasura ngiye kwiga ishuri ryarabonetse bari baranyandikishije baranangyanye iyo narabonyeho nziga n'abazanyigisha hari umuntu mbajije ngo abo bana mwaganiraga mu ruhe rurimi iyo mwabaga mugeze iburayi nka gutyo nkuko nawe wagiye mu rugo rugo twaganiraga mu marenga ubu se ikiragiye muhuye ni muganira abana kandi mugaseka twaganiraga mu marenga kandi bakishimo nawe mugaseka tugaseka cyane gatarata ngo mwaganiriye ugasanga twahuje ubwi cyane n'ukuri itegura ukomeza nditegura nuko maze kwitegura mbo dutangira kujya muri lokale mu rukari tugumayo mbo ndibuka ko iki gihe twabaye yo tumaze kubayo mbo batubwira kujya gusezera kuri famiye ku babyeyi njya gusezera ndongera ndagaruka mu rukari mbo umugabo ntanga n'uwitwa Celeste Mugemana uzamushaka kuzamubona umusaza witwa Celeste Mugemana twari turi kumwe mu rukari twasigaranyeyo na Fromina mbo noneho ubwo directeur wacu agi Kigali kuko hari ibyangombwa yari yagiye kudushakira i Kigali bigendanye n'amapasiporo n'inkingo kwikingiza kuko mbere yo kugenda ugomba kwanza gufata icyo bita yellow fever cyangwa se fever bahita ngo iki mu cyongereza fever jaune hari ibintu yellow fever fever jaune hariya niyo twabanza gufata ubwo directeur wacu yari yagiye kubinegosiya i Kigali ngo agezeyo ubwo twe twari twasigaye mu kuko gena tahaga hafi narindi mu rukari none abandi bo hanze nabo bagiye gusezera bazagaruka nk'ejo twagombaga guhaguruka i Kigali tugiye twagombaga guhaguruka Friday kwa gatanu ni mugoroba muhe mwaka 94 utiki nuko twagomba guhaguruka tugiye nyine tugiye i Burayi noneho ngiye kugumayo ngiye kwiberayo nuko ubwo twagomba guhaguruka ari kuwa gatanu nuko ubwo kuwa gatatu ninjoro saa ya mu gihe cyo mu masaha yine saa tanu gutyo masaha atanu nijoro nibwo amahano yahise atangira rero tugiye kumva twumva ngo karabaye uravuga ko jenoside ari bwatangiye ubwo kabaye uravuga ko nibyo mwarimo nibwo jenoside yatangiye namwe mwari muri muri ibyo yatangiye diregiteri wacu ari i Kigali abahezeyo aburahaca ubwo nanjye ndi mu rukari batwe turi mu rukari Celeste Mugemana ndabyibuka twari turi kumwe twasigaranyeyo ubwo tugumamo tuburaho dusa tuburiyo tujya twagomba guhaguruka kuwa gatanu kuwa gatatu nibwo ninjoro nibwo indege yahise igwa nuko ubwo tuba tubuze ko na ruguru pasiporo zacu diregiteri niwe uzifite i Kigali birakomeye tugumye mu rukari tubuze ibiryo kurya byo twaryaga birashira tubure ibyo kurya tubure ko na ruguru nuko dutangira gukwira imishwaro na rukari rero ubwo ibyo kujya i Burayi biba birapfuye ubwo bimaze gupfa mbo nibwo igihugu cyaje kubohozwa igihugu kimaze kubohozwa igihugu kimaze kumera neza nuko mu 2000
nibwo naje kugira gutya mbona ubutumwa bwa wa muzungu bari suti zanje ngo bashaka kungumana bari bangiza umwana wa wa wundi wa kera so wanyu wa kera nuko nibwo yaje kunshakisha nuko aza nza kubona ubutumwa bwe yabunyujije he kuri Radio Rwanda se hehe me message ku Croix Rouge yego nuko ubwo nibwo naje yaje kungira ko abahehe aba mu Bwongereza nuko ugahita anshakira ibyangombwa nuko yabiraje bije bigera muri Kenya ubwo nkora ibishoboka byose nde yaranje ndagenda ngera Kenya nuko ubwo mita nurira nyine mita njya mu Bwongereza ubwo mva tuba mu Bwongereza turahaba ubwo tugeze aho ubwo nayo yari amaze kugera mu zabukuru turahava tuza muri Australia ubu ngubu niho turi ariko yarashaje nuko ntabwo akiriho ntabwo akiriho ariko ni umusaza ariho ariko ni umusaza cyane ubwo se ari muri za 80 ufite ubwenegihugu buwuhe ubwo bwose ubwongereza ndetse na Australia uri umwongereza ndi kuvugana nawe no w'umunya Australia nako bombi hari abantu bambaje ngo uracyari ingaragu byagenze gute ufite abana ufite umuryango narashatse ubu ndubatse ehe ufite n'abana ndubatse ufite abana babiri ubwo wahise ushaka umunya Australia cyangwa se umwongereza birumvikane nakundanye n'abazungu mbona imico y'abazungu mbona sinayishobora navuganira ya buryo inyamaswa y'iwanyu buryo ikurundarunda kandi na Isaka na Aburahamu yaravuze ati mwana wanjye uzajye gushaka umuryango w'iwacu uzashaka Abanyakanani kazi mu minota dusigaje mike ya Trezor kugira ngo wenda tukurekure ubuhanzi uracyabukomeje yo ubu ndi umuhanzi ubuhungu niho bugeze ubu ndi guhanga noneho sindi guhanga gakondo ubu ndi doko mu Rwanda hari umuhanzi numvise bavuga ngo ni munyakazi ubu nanjye nkora akazi kose ubukora ibiki harya aho ngaho muri Australia hameze gute dukumbuze Australia nk'abantu bataragera mu icyo gihugu kiri kure cyane y'umugabane wa Afurika Australia ni igihugu cyiza mbo ni igihugu gifite klima idatandukanye cyane ni Afurika mbo ni igihugu kibahiriza uburenganzira bw'ikiremwa muntu mbo ni igihugu kitagira ivangura cyane utapfa kuribona ni igihugu mbo cyita ku baturage bacyo umuntu wese umwere igihugu wacyo kimwitaho mbo baragerageza mbega baragerageza n'igihugu cyiza twe tukuvuga ku buhanzi rero ibihangano ukora muri iki gihe ni ibihe ni utari mbo ubu ndahanga ndaririmba ndaririmba mfite indirimbo nyinshi zimwe maze kuzikora ariko ntabwo ndakora video hari indirimbo ebyiri dufite zawe watworohera gatoya niba usigaje iminota mike ariko tukabanza tukumvisha aho abantu indirimbo zawe cyangwa mwaramugize neza uri kwihuta ku buryo tutaza kugaruka dusezera nyuma y'indirimbo ndashyireho nta kibazo turasezera reka twumve indirimbo ya Trezor iyi ndirimbo yayisohoye ryari hari indirimbo yitwa ipfundo ry'amahoro iyo nayisohoye yisohoye uyu mwaka ni yavuba cyane ubwo wazitwohereje reka twumveho ahasigaye tuze tugaruka nibura dusezera Trezor wakoze cyane nta kibazo muramugize neza reka tuyumvishe abantu rwose Trezor iminota kuko iri kwihuta cyane kandi agiye ku kazi kuko ubu ngubu boni saa 12:18 zo mu gitondo kandi agiye ku kazi ndagira ngo rwose indirimbo tuzakomeza kuzitunga nk'izacu nk'impana twihereye ni Trezor Manyenga Jerry ni umugabo muri Australia w'umunyarwanda reka tumwakire nanone ku murongo wa telefone
Iyi ni ndiye yitwa nza gukunda. Hello. Ndakumva. Treso ndirimbo twazumvishe. Iri ndirimbo uvuga inza gukunda ko numvise bizina ry'umuntu. No umugore wanje nta kibazo. Niwe waririmbye amazina ye yose uko yakaba uvuze ngo harya ni Diane. Diane Uwineza Delphine. Amazina ye ntago ari undi muntu waririmbye, nimugire ikibazo. Yewe, nukuri cyane. Ni umunyarwanda kazi harya ngo wiwacu. Ni umunyarwanda kazi. Yego. Tugushimiye cyane nanone kutakomeza kutajya utatira umuco ugakomeza kuvuga cya kinyarwanda. Mu rugo abana bazi kinyarwanda ko bavukiye aho ngaho. Rwose pe baragerageza, nubwo biragora ariko baragerageza kucyumva, ntago wamuvuga kumva. Ya nagerageza kubigisha. Muri icyo gihugu cya Australia, nubwo ubwo abana bawe ni abanya Australia cyangwa ni abongereza, kufite ubwene gihugu bubiri, ubwo ni butatu ubwo. Nabanya Australia ubwene gihugu bwose babemereye kububona kuko bafata ubwene gihugu bwanze. Ni ukuvuga ko nabari abongereza bakaba n'abanya Australia bakaba n'abanyarwanda cyane. Yewe data, uha nari kumenya ari heza. Narumvise ngo habayo ngo intama cyane. Akanyama k'intama se uzaze kwishyura, nzakokereza kababa k'igitungwa wampaye, bakita igitungwa. Mu gusoza ikiganiro cyacu, hari benshi bakomeje kutwandikira. Ni nk'iki watubwira? Uracyagerageza ubuhanzi nyarwanda ariko nanone kandi uri kure yabwo. Uracyabyina wa mudiho, wawubyinana nande, ubigenza gute kugira ngo ibi bintu byose ubutarabyibagiwe Tresor Manyenga? Mbo ikintu nkora, urabizi burya igihugu cyawe cyari igihugu cyawe, umuco wawe ari umuco wawe, ntabwo watu umuco wawe ngo ujye kwigana uw'ahandi. Ari nacyo kintu shishikariza abanyarwanda aho bari hose. Aho uri hose ku isi umenye ko uri umunyarwanda, umenye aho wavuye, umenye ko iwanyu ku ivuko ku isoko, noneho kandi ube intangarugero mu byiza ariko apana mu bibi. Dusegasire umuco wacu, tuwuteze imbere, kandi duteze imbere n'igihugu cyacu kugira ngo kimenyekane ku isi yose. Kubera ko igihugu cyacu gifite buryo umwihariko, dufite umuco mwiza ukiranga, dufite ururimi rwiza. Nayo mpamvu ngerageza uko nshoboye kugira ngo ururimi rwanjye ntazarwibagirwa, cyangwa abana banjye ntibaruvuge, nkarukundisha n'abandi banyamahanga. Ndagerageza uko bishoboye byose, kose. Wowe n'umugore muganira mu kinyarwanda cyane? Umwana wanjye naramubwiye nti mu rugo iwanjye, mu rugo there is no English, so ugomba kuvuga ururimi rwanjye. Urugira mu rugo iwanjye nta cyongereza nshaka, mu rugo iwanjye ni ikinyarwanda. Wamara kubona urenze umuryango ugatangira icyongereza, ariko wizeye iwanjye nta cyongereza nshaka, ni ikinyarwanda. Umugabo bitwa Pascal Nyirimivera aravuze ngo uri umugabo mwiza, ngo utirata ni byiza. Hari abantu benshi ngo bagera hanze bakirata cyangwa ngo bakabeshya byinshi cyane amateka yabo, ngo wakoze cyane. Mama Claudine Nyamirambo ngo aragusuza cyane. Benshi rwose bavuze ngo ngutashye cyane. Murakoze cyane, mubasuhurize kandi sinzi niba muramba nk'umuntu tumwe nkanjye nkasuhuza abantu. Ehe, ubundi ni icyo ukumbuye mu Rwanda Manyenga? Umuntu wahavuye muri bibiri u Rwanda rwarahindutse, birumvikana. Ni icyo ukumbuye mu Rwanda? Ikintu cya mbere nkumbuye intore, nkumbuye urukerereza, nkumbuye urukerereza, nkumbuye uruyange, nkumbuye igitaramo nyarwanda. Ese uruyange ni bande ko utabavuzeho? Mbo uruyange ni itorero ryashinzwe, ryari junior, nk'ubu abo twakwita junior. Mbo ujye ubona nk'iyi mikino y'abazarisinari na za mace, birumvikana junior, hakaba na junior ya mace. Rikumva? Noneho uruyange ni itorero ryashinzwe ry'abana bato cyane, bari barashinze bakaba junior y'urukerereza, bakaba aribo bazajya bagira gute
bakuramo bajya mu rukerereza aho kugira ngo bongere kujya kwirwa bazenguruka hirya no hino mu makomene n'amatefikiture bashaka abajya mu rukerereza ni ukuvuga ni junior y'urukerereza twe rero nitwe twabaye imfura none tukaba mu ruyange turarifungura turi abambere noneho nkanje na nyabyenda na nyiraminani tukahaba hose tukaba mu ruyange tukaba no mu rukerereza bahamagara ruyange tukaba turahari bahamagara rukerereza tukaba turahari uruyange ruracyariho ye uruyange sinzi niba rukibaho ubu ngubu ariko abanyumva rwose pe ndabasuhuje abantu twabanye mu ruyange ndabasuhuje imana ibahe umugisha ndabakumbuye rwose pe urukerereza ndabasuhuje aho muri hose waba ari urwo hambere waba ari urw'ubu ndabakunda rwose pe bagasimba babwa na kweri ndabasuhuje nubwo yitabye imana imuhe iruhuko ridashira umusaza wanjye kamande Elias imana imuhe iruhuko ridashira ndamukunda ariko ndasuhuza abashiki banjye abana be basigaye ndasuhuza Judite Fomina Virgo Virginia Pascal ndagusuhuje kishwa kanjye kitwa merci dia merci ndagusuhuje kandi Kigali imana imuhumugisha nabandi bose tuziranye abanzi bose umuntu wese uzi izina manyenga ndamusuhuje Nawe turagushimiye ko wataye umugore mu buriri butaracya ukabyuka ukaza kutuganiriza kandi mutusuhurize cyane umutusuhurize cyane rwose ndamusuhuza kandi ubutani twongera noneho nzagikora ikiganiro turi kumwe noneho agusobanurira ibya karakaririmbo n'uburyo twahuye no wa mugani ko urumva kuntu wageze ubundi washinze urugo muri Australia cyangwa ruri mu Bwongereza yagusanze muri Australia yagusanze mu Bwongereza narushinze ngeze muri Australia ubwo nuko uvuga ko yaturutse mu Rwanda aza muri Australia yewe manyenga nawe uri manyenga koko aho hari abandi banyarwanda bahari ariko ni bake sanga ari umwe usanga atuye kantarange undi kantarange ntabwo twegeranye rwose ubwo ntabwo mushobora kuvuga mutereka abanyarwanda tuzahure nko mu mujyi umwe nubwo abari kure cyane ku buryo bashaka gutega indege hari ababa kure ku buryo bashaka gutega indege ariko hari nabo muba mutuye muri state imwe gusa ikibazo nuko muba mutaziranye bitewe n'uburyo muba mwaragiyeyo yego reka tugushimire manyenga maze nawe ubiwanyu bigeze sangahe ubu twebwe ni saine n'igice z'ijoro ubiwacu bigeze saa 12 n'igice za mu gitondo zo kwa gatatu ubu kabugiye ku kazi ubu ngiye mu kazi Imana ikurinde kandi izindirimbo zawe rwose nzakomeza nge mfasha kugira ngo tuzicurange nzaziha n'abanyarwanda n'umunyarwanda uba muri Australia aracyakomeje inganzo kandi mu Kinyarwanda murakoze cyane namwe ibaho umugisha mbo ndishimye cyane kuba tuganiriye kandi hari utuntu ntababwiye kubera iminota akakantu nakubwiye nyine kerekeranye na Bwana Kweri kagakoryo sinakakubwiye mbo hari ibindi nakubwiye mbega uburyo nabayeho muri bare seminari sinzi niba hari ako wavuga wenda waba wibagiwe kugira ngo ukavuge unyarutse ikintu nashaka kuvuga kuri Bwana Kweri yari umusaza mwiza umusaza mbo uburyo twabanaga hariya nge nari muto cyane nari umwana muriho ariko twese iyo twabaga turi batoya njyewe Nyabyenda na Nyiraminani twabaga tumeze nk'aho natwe tungana na Bwana Kweri icyo ni ikintu nagira ngo mvuge kuri Bwana Kweri yari umusaza useka agatebya hahandi ari ukuntu aragakorya yajya agakora akavuga ngo genda dogiteri batwese uri dogiteri inde wize ngo ngewe ngo ndakomeye cyane ndigitangaza uri dogiteri ati genda dogiteri ati nge narize cyane naraminuje genda dogiteri rukaka ati dogiteri rukaka se uvura iki kubwo umunsi umwe twari mu ndege nyine turi kugenda turi kujya aho ngaho mu Bufaransa noneho mu ndege Bwana Kweri atangira gutera igiparo kwa kundi asanzwe aseka aba aravuze ati njyewe ndasigaye ubu ngubu mu ndeba sigiye undi igitangaza
Nje ni dogite rukomeye cyane ubwo hari umuzungu ari utwekeye yavuga ati urabona kira kizungu ati ura kira kizungu kira twariganye tunigo ubudogiteri kige nabagaga imitwe y'abantu ni dogiteri imbaga imitwe uriya muzungu twariganye atari ikibwa ari ikinyabari ati kanzo nagikubita ugasanga cyariza murasika turaseka turaturika arangira avuga ati ubu ngubu ngewe ati nge kugira ngo ndoroshye ati kae n'ubu ati n'ubu nagisekuraga ati n'ubu nagisekuraga ati urabona uko kimeze kuri ati ginge kuri ati nagisekura ngewe nakiri bata ati se ko tumutaba ari ubwa mbere ati kiranzi nacyo mushatse mwakibaza nuko umuzungu aratwumva kumbi tuzi ko atumva ikinyarwanda umuzungu arangiye tugiye kumva twumva umuzungu aravuze ngo umbura iki wumvise ijambo ngo umbura iki ye baba data we umusaza yikoma ku makanda umusaza icyuya kiramurenga twese icyuya kiraturenga tubura aho dukwirwa wankubita ngo umbura iki nuko tuba turumiwe yabyitwaye mate cyangwa umwatwe mwabyitwaye mute gutereba yewe baratakambye turatakamba tuti rwose uyu musaza ubwo diregiteri araza aratakamba abitwa ba karaveri bari bazi igifaransa cyane baratakamba ati rwose uyu musaza uko umureba ukurabona dore n'izi mvize ntagarwana ahubwo aratebya ni ikiganiro yari arimo akunda kuganira ngo ni dogiteri ngo mwariganye nawe siko yavuga ngo mwariganye ni dogiteri muri dogiteri koko baramuhenda henda umuzungu arabavuga ati rega mwikwirwa mu mugira ati nabumvise kuva ati igihe mwaziye cyose ibyo mwaganiraga byose nabyumvaga ati nanjye nabibonye ko atari ubugome yabivuganye yaganira ati kuko njyewe ikinyarwanda ndakizi kumbi ni umupadiri yari umupadiri nawe wigiriye usanga ni umupadiri yazi ikinyarwanda nuko aratubwira ati ibyo mwavuga byose nabyumvaga n'uburyo mwasekaga tubona ari ibintu bisekeje ku buryo nanjye byatumye ntasinzira mu ndege ahubwo nanjye mwanyokike ku buryo sinigeze mba boring ntago na sinigeze mbihira irungu kubera mwebwe ubwo rero ntimwiyumve ikibazo gusa ikintu mbahanura mbagiraho inama ujye wirinda ururimi niyo waba uzi ko umuntu ataruza akajana ujye wirinda kuvuga umuntu uko byagenda kose uko ntabwo ubuzi uwo muntu uvuga nimba ururimi uvuga arwumva cyangwa atarwumva mujye mwihangana uyu munsi muhuye nanjye ariko iyo aza kuba arundi mwari kugerana kure yego umusaza yarapfukamye mu ndege da arapfukama turi rwose mbabarira rwose bwana kweri atamusuri rwose amusori mu mbabarira rwose amusori yarayizi yarazi icyongereza ereka da yavugaga mu kinyarwanda yavugaga mu kinyarwanda umuzungu nawe yumvaga ikinyarwanda nuko turaseka turumirwa ubwo rero tugeze tukajya tumukora hagati dutebye ati tuzonge ati bagabo ba mama bagabo ba karakere yari umusaza twakundaga twese kuri abakuru n'abato kuko yabaga ari umuntu umeze nabona uburyo mu gusobanurira yaba ari umuto yamufataga nk'aho ari umuntu mukuru yaba ari umuntu mukuru yamufataga abantu bose kimwe yari umusaza mwiza cyane Imana imuhire uko ridashira yego yego rwose ntako kantu ashaka kubwira hari akandi kantu rero nibagiwe kavuga rwose turi mu Bufaransa abantu twajyanye rufosi cyangwa se Uwimana abantu twajyanye iyo baza kubyibuka hari ahantu twagiye gutembera mu isoko tugezeyo nari mfite abazungu b'abasirikare bankundaga bakanjyana bakongera bakangarura bakanyambika ingofero za gisirikare cyangwa se bari baranyigishije uburyo bafungura bisi njye nafunguriraga abantu bisi cyangwa se nkafungura bakinjira nkanafunga kuko hari ukuntu hari ahantu bakandaga buto bari barabinyigishije noneho bankunda cyane noneho igihe kimwe tuza gutembera ahantu hari moro nyine ma supamaketi nuko tugezeyo hari ibintu byiza nkajya mbona ibintu byiza nareba hirya nkabona ikindi nkiruka nkajya kukireba kugikora kora
kundi iyo moro turimo ifite na etage urazamuka hari estari zamukaho ukagenda ukagera hejuru wahagera ukabona ikindi imbere ndagenda nkuri iki ibintu ndere ibintu byiza ndakubwiza ukuri naje gusangiriye abandi bose bagiye ehe wageze kure muri etage yindi nageze muri etage yindi ariko twari batatu uko dushiduka abandi bagiye twebwe turatakara turazimira turabura burundu kwa tuwa ze kuwa tugaru tendu shaki shabandi tulabawla nusanga wadi kwa zenguruka kutuza kuiro meta kuli polisi polisi ibari yidu shaki la habandi wadi tuje zeyo na hudu sanga vimu nusanga wahafuwe wadi wadi kuhindi hotel kwa zenguruka wadi kuhindi hotel tuwa zenguruka parisi yos kwa turahabura kubwa mahirwe twaje kugira gutya tuba turahabonye ariko amaso y'umutwe yari yazi ibaze gutakara mu mujyi nkuriya wa Paris nta gifaransuzi ntaki no kugenda ca marenga urumva ko byari ibintu biteye ubwoba ariko Imana yarahabaye turagira tubonana n'abandi nuko turahura ubuzima burakomeza turongera tugaruka iwacu mu Rwanda reka tugushimire manyenga tunakureke turagushimiye cyane rwose cyane ndashimiye Kate Radio ndashimiye abakunzi ba Kate Radio rwose pe Imana ibahe umugisha kandi tuyatugumye tuganiriye cyose muzajya munkenera ndahari gusa mbo ubu ntago nkimeze kwa kundi ubu noneho narize nageze aho ndiga niga na university nararangije ubu ntakibazo abo ngiri nkanda wagezaho wigiye hehe wigiye mu Bwongereza cyangwa naho mu Australia wigiye mu Bwongereza nuko ngo ngeze no mu Australia naho ndakomeza ubu nta kibazo ntago nimeze nka mbere ari n'acyo nabwira abantu ngo ntihakagire umuntu wiheba Imana ikura kure araho Imana ikura naho kugeza kandi ni Imana niramo kigukuye igiza aho igukuri kagira aho kugeza ntukihenure cyangwa wirate bya bindi wanyuzemo gihe ubivuga nkuko biri ntacyo ugabanyije nta n'icyo wongeyeho kubera ko ni amateka yacu Imana ibahe umugisha murakoze cyane Imana ikurinde kandi ugire umunsi mwiza namwe mugire akazi keza n'ijoro ryiza murara haryana yego urakoze cyane.